Noneho wa mugore inda yihabara umuteramwakuna ndetse akaba inshinzi bita ngwino ndebe, yongeye gufatirwa muri bya byaha by'ubusambanyi bimwe yafatiwemo na Saba asimbuka ajanjagurika amaguru, rubanda twese tumunyuzamo ijisho n'uwo mugore tutamuretse. Noneho yongeye gufatirwa ku karubanda arimo azamura isokore cy'irubanda rureba, tuba turumiwe tugira tutese ubundi uyu mugore cyangwa iyi ndaya yaba yaratumweho na Sekibi cyangwa? Dukomeza kumirwa ari nako dukomeza kuvuga ati uyu mugabo washatse ngwino ndebe, yashatse ihabara, yashatse umusaraba, akazamwica akabi na ndetse ikigeragezo cyo kwisara cyikoreye. Nzaba numva bashiki bacu cyangwa abakobwa bacu, barumuna bacu ndetse n'abandi, uburanga ngo byaranze ubwiza karemano, ibyo ngibyo byaranze basizeho, ngo ubu ngubu basigaye bakora ubwiza bishakishirije bo ubwabo, amabuno batera ahandi, buri kimwe barahindaguranya uko bishakiye, na ndetse bageze aho gupfumura ku myanya y'ibanga, ibintu bitari bisanzwe. Niba ari umuco w'abazungu numbaze, ngubu ngubu aho bigeze ubwiza karemano babuvuyeho, basigaye bashakisha ubwiza bwo bikoreye, bagapfumagura impande zose kugira ngo aba bagabo babarebe. Ese bagabo mwe, ibi ngibi nibyo mwabatumye? Nyamuneka bano bakobwa mubarongore, mubaterete, mubateshe umutwe, na ndetse mubacumitire kwica, nyamuneka ntimubateshe igihe.